Shalom shalom bene data mwese amuherereye. Reka twagire tubasuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Ndetse tubifuriza umugoroba mwiza w'amateraniro. Ubizi uyu munsi wa gatatu tuba dufite amateraniro atandukanye. Kandi cyane ko mwari mubizi twagira mu bintu byiza byo gusenga ibyifuzo, kumva ijambo ry'Imana ndetse no kumenya guhimbaza. Ngira ngo ntaho byagiye kandi biracakomeje. Yego nubwo bisa naho amateraniro rusange ntari dufite uno minsi kubera impamvu mwese muzi zibihe turimo by'icyorezo cya corona. Ndagira ngo nanone basabe gukomeza kwirinda aho muri hirya no hino, mwaba uri mu mago, mwaba uri mu mirimo itandukanye, ndetse naho mwaba muri hirya no hino mukomeze muzirikane amabwiriza ya leta, mukaraba intoki kandi cyane mukomeza gukoresha n'agapfukamunwa kuko bitubwira n'ibindi byose bishoboka kugira ngo twirinde icyorezo cya corona. Kandi murabizi ko cyane bakristo tugomba gufata iya mbere kugira ngo twirinde, ndetse cyane twubahiriza n'amategeko n'amabwiriza ya leta. Nanone ko twatubivuze, reka tuze kubasaba kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana ko twabibabwiye mu kanya. Twagiye tugira imbogamizi zitandukanye, ariko hamwe n'ibyo twasaba imbabazi kugira ngo tubabarire rwose tubyarutseho ubuyoga tekinike bwagiye kutugora, ariko hamwe n'ibyo ngira ngo Imana izadufasha. Muraza gukurikirana inyigisho mu kanya mu buryo burambuye, ndetse hamwe n'amasengesho kuko twabasezeranyije. Nanone dusabe abadukurikirana hirya no hino ku isi, mu by'ukuri uyu ni wa munsi mwari umenyereye wa gatatu cyangwa se agatatu prayer, aho benshi badukurikiranaga bakurikira amateraniro mu ijambo ry'Imana, mu masengesho ndetse no guhamya n'ibindi bikorwa bitandukanye. Nanone tubasabe mu by'ukuri muze gukomeza gukurikira amateraniro kandi akomeze abafashe aho muri hirya no hino. Dushimira cyane abantu benshi bagiye batugeza ubuhamya bwabo uko bagenda bafashwa n'amateraniro. Imana ihereze umugisha, namwe mwagiye mutwubaka mu buryo bumwe n'ubundi. Ikindi nanone turaza kubasaba mu by'ukuri kuko bisanzwe bikorwa, tunabakangura rwose baba ari abanyitorero bacu ndetse n'itorero rya Kristo muri rusange ku isi, inshuti, abavandimwe, inshuti z'itorero ndetse n'inshuti zacu bwite, kugira ngo nanone turimo mukomeze mukorera Imana. Kuko mubibona tuba dufite uburyo butandukanye bwo gutanga amaturo, nubwo tutari hamwe twegeranye, ariko nanone amaturo yabo wateguye uburyo bose washaka no kuyageza umurimo w'Imana yahagera. Hari nimero ya M-Pesa bishobora kubona iri hano, ndetse nanone hari n'ababishinzwe uburyo bw'itorero mubakeneye kugira ngo icyo wenda wakunganira wafasha ubuyobozi umurimo w'Imana bakuyobora rwose kandi kugenda neza. Imana ihereze umugisha. Reka dutangize dusenga, hanyuma tuzosoma ijambo ry'Imana umwanya mugufi. Imana iradufite ku mutima muri uyu mugoroba. Imana mu izina rya Yesu Kristo wamwe ku musaraba, Bibiliya avuga ngo guhana n'Imana mu ijuru wabonye atari ikintu kugundirwa, hanyuma ngo uriyanga wisiga ubusa, wambara akamero k'umugaragu w'imbata, kandi tiwarekera aho ngaho wemera no gupfa n'urupfu ku musaraba kugira ngo uducungure, kugira ngo duhereze ubugingo, kugira ngo duhereze amahoro mu mutima isi yari yarabuze, kugira ngo ijambo n'ibyanditswe byera byari byarahanuwe n'abahanuzi kera bisohore. Turagushimiye kuko tugiriye neza, wadutekereje mu batekereje, utekereza abanyafurika, utekereza abanyamerika, utekereza abari Australia, utekereza abari muri Asia, isi yose, umwe wose w'isi utekereza, ndetse bikavuga ngo habe n'ibyaremwe byose ngo bitegeranyije amatsiko yo gushira umwana w'Imana. Turagushimiye kubwo icyumweru turimo twibuka intsinzi yacu ku musaraba, twibuka ya mibyimba yawe, twibuka ya macumu, twibuka za nkovu, ya mahwa ndetse n'aya sipongo bakoramizaga, byose babikora kugira ngo twebwe tubone ubugingo buhoraho iteka ryose. Imana turagushimiye ku rukundo rukomeye wadukunze, wakunze isi, bituma utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo abantu bose bakwizera bahabwe ubugingo buhoraho. Rero reka uyu mugoroba ubwo tugirana ijambo ryawe rigire impact mu mitima y'abantu, kandi uryumvikanishe kugira ngo izina ryawe rishigwe hejuru.
turagushimiye tugaha icyubahiro, badusabire bene data bari hirya no hino badukurikirana kugira ngo bagire neza, kandi ukomeze ubaganirize, ukomeze ubafashe, ndetse cyane cyane ukomeze ubiyereke, kandi cyane cyane ukomeze ubaganirize kugira ngo ijambo ryawe rihabwe icyubahiro, ntabwo ari twebwe ahubwo ushyirwe hejuru. Ni mu izina rya Yesu tubisabye tuzizeye, amen. Bavandimwe, kuko nari mbabwiye, ndagira ngo tudatinze tuza gusubira inyuma cyane, kuko murabizi iki cyumweru ni icyumweru kidasanzwe, turimo twizihiza insizi yacu yo kumusaraba, cyangwa dukunda kwita icyumweru cya finale, cya nyuma Yesu yakoze mu mirimo ye ya nyuma yose byari byarasezeranyijwe bisohoye. Iki ni icyumweru Yesu Kristo yasize Satani ku mugaragaro. Iki ni icyumweru abakristo babonyeho insinzi. Iki ni icyumweru abantu bahinduriwe amateka, aho Paulo yavugaga ngo kera twagiraga izina, ubu twabonye izina. Kera twari abana b'Imana, ubu turi abana b'Imana. Kera ubu twagiraga n'amasezerano, ariko ubu ngubu dufite amasezerano ku Yesu Kristo, kandi amasezerano ava mu maraso yiwe. Kubera avuga mu maraso Yesu Kristo yamenye muri alliance, ni amaraso y'isezerano yaduhuje n'Imana. Rero musukuri ngo tubizirikane, tubitekerezaho cyane cyane aho turi hirya no hino, haba ari mu mirimo ndetse n'abari hirya no hino hatandukanye, waba uri mu ngendo, waba ndetse no mu bikorwa bitandukanye. Ndagira ngo usabe kuza gutekereza kino cyumweru twibuka tuzirikana ibyo Yesu Kristo yakoze ku musaraba. Ndazi ko benshi batagiraga ijambo ubu barifite ku Yesu Kristo. Isoma amateka ya Bibiliya ivuga ko ndetse cyane cyane abamama ibo nta jambo baragiraga, ariko ubu nyine Yesu amaze kuza ku ngoma yiwe babona ijambo, kandi nabo ubu nyine murabona ko Imana imwe yakoresha mu buryo budasanzwe. Iyo ni insinzi ya Yesu Kristo yituma twarabonye ijambo. Hanyuma turaza kuganira ijambo ryanditse mu gitabo cya Zaburi. Imana yadushize ku mutima za Pasika, twavuga iminsi tubirangize kuko tuyihoramo buri munsi. Murabizi iyo tuzuse dushimye abari Pasika, iyo tuvuga abari Pasika, cyane cyane iyo twibutse Yesu Kristo yakoze ni Pasika, iyo twibuka agakiza abari Pasika, iyo twibuka aho twavuye n'aho tugeze abari Pasika, iyo twibutse uburyo Imana yatuzamuye muri mateka, iyo ni Pasika. Iyo bavuze ngo Pasika bavuze ngo ni Passover, ni ukuva mu butwa, ni ukuva mu buretwa tuja mu mbaraga, tuva mu mwijima tuja mu muco, tuva muri Egiputa abantu bije muri Kanani. Mu yandi magambo tuva mu rupfu twinjira mu bugingo. Ibyo rero ntabwo ari ibintu twakwita ngo ni topic cyangwa ni sujet y'umunsi umwe, ahubwo ni ubuzima. Pasika ni ubuzima bwacu bwa buri munsi uko bukera uko bwishe. Rero uyu munsi turaganira ijambo ryanditse mu gitabo cya Zaburi ku bice 23 umurongo wa mbere turageza hafi ku murongo wa 6. Ni icyo gice cyose turagisoma, ariko cyane cyane mu guca akarongo ku murongo wa 3 niho tuza gutinda, niho tuvuga amagambo makeya. Bibiliya iravuga ngo Uwiteka ni we mwungeri wanjye sinzakena. 2, anjyanisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma. 3, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Asubiza intege mu bugingo, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Ndagira ngo muze akarongo cyane ahantu kuri umurongo wa 3 uvuga ngo gusubizwamo intege. Ansubizamo intege. Naho nagira mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Ishimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Ntubanyiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, usize amavuta mu mutwe. Igikombe cyanjye kirasesekara. Ni kuri kugira neza n'imbabazi bizanyuma iteka ryose kiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka byose. Amen. Ndagira ngo tuze kuganira ku mutwe w'ijambo uvuga ngo gusubizwamo intege.
mu bugingo, gusubizwa intege mu bugingo, cyangwa se biyandi magambo gusubizwa imbaraga mu bugingo, gusubizwa ibyiringiro mu bugingo, cyangwa se kongera gukomezwa, cyangwa se mu kirundi kongezwa inkomezi, ariko si kongerwa hehe? Mu bugingo. Ni iryo jambo tuganiraho umwanya mugufi cyane, muzukuri kugira ngo dukomeze bene data bari hirya no hino bagiye bacika intege mu bugingo muri no minsi bitewe n'ibihe turimo, kandi koko biragaragara murabizi tibyabura ibihe turimo biragoye cyane, ni bikomeye, aho abantu benshi bagenda bibaza amaherezo y'iki cyorezo, cyangwa se amaherezo y'ibi bihe turimo, cyangwa se amaherezo wenda y'ibindi bihe biri imbere uko bizaba bimeze. Abashitse intege rero ndagira ngo nze kubasubizamo imbaraga mu izina rya Yesu Kristo, tuganira ijambo ry'Imana. Kuko mubizi umuntu agizwe n'ibice bitatu bikuru mu mwuka, ngira ngo muzi ko igice cya mbere kigizwe n'umubiri, ari ugizwe n'ingingo nyinshi ku mugenda muzibona, si ikivugaho cyane, si igitindaho, usibye ko hari cyo bikivugaho mu gitabo cy'Abakorinto, aho Paulo yavuze ngo nimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera, kandi Umwuka w'Imana akabatuye muri mwe. Paulo aravuga ngo umuntu uzasenya urusengero rw'Imana, ngo Imana izamusenya, kandi urusengero rw'Imana muri mwebwe. Urusengero si amabati, urusengero ntabwo ni batima, urusengero ntabwo ari inyubako nk'uko tubivuga. Ngira ngo cyane tubisobanura ko ubundi inyubako ni ahantu abantu bihisha imvura, cyangwa se bikinga izuba, cyangwa se ahahurira abantu benshi kugira ngo babashe gusangira ijambo ry'Imana. Ariko icyo twita urusengero, selon la Bible, ni ukuvuga ngo mitwe ni imitima yacu. Ariyo mpamvu Paulo awutinzeho cyane umubiri, aravuga ati imibiri yacu ni insengero, kandi imibiri yacu ni mu Mwuka w'Imana atuye, ni mwaza akorera, kandi urwo rusengero aravuga ngo ni twebwe. Ngira ngo basubire kandi bibutse bene data muri hirya no hino ko imibiri yanyu ko ari insengero z'Umwuka Wera, kandi Umwuka w'Imana atuye muri mwebwe. Kandi Bibiliya yavuze ngo, iravuga ngo umuntu uzatsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba. Reka tubwire abantu bari hirya no hino bumva ko kenshi bagize insengero zigaragara zo hanze arizo bahaye umwanya munini cyane, ko atari byo. Zira n'inyubako ko twari tubivuze, twona zimura zikavanze zikaja n'ahandi, yewe zonahindurwa n'amazina n'ibibanza zonahinduka, ariko urusengero Bibiliya ivuga ni umutima, ni twe, kandi aho Umwuka w'Imana atuye tugomba kubafata neza, twaharinda, twaswanye. Ari mpamvu ngira ngo muzukuri mubona hirya no hino n'ibihe turimo bigoye kandi bikomeye, tugenda twubahiriza amabwiriza ya leta kubera impamvu z'umubiri, kugira tufate neza, turinde indwara, turinde kwandura, kubera ko Umwuka w'Imana atuye muri twe kandi akorera. Kubera ko iyo umubiri usenyutse kandi umubiri udafashwe neza, rimwe na rimwe Umwuka Wera ntawera n'ikibanza. Ariko kandi aho ngaho igice cya mbere tutindaho cyane, ngira abantu bose benshi barakimenyereye kugifata neza, kwiyitaho, ntacu bitwaye, ariko kandi cyane cyane tuzikane kuko ari urusengero rw'Umwuka Wera. Hanyuma igice cya kabiri muzi ko ari umwuka, ni igice kigizwe n'umwuka, singitindaho cyane. Umwuka Wera ukorera muri twe kandi mu bizera bose. Bibiliya iravuga ngo abamwizeye bose ngo yabahaye ubushobozi ndetse bwo kwitwa abana b'Imana. Hanyuma Paulo umwanditsi aravuga ngo Umwuka Wera naza muzakutubara intumwa, ngo azatwigisha ngo nibyo Yesu atagize gute, ibyo Yesu atatubwiye. Umwuka Wera azagira gute, azatwigisha. Ndetse ngo azatubwira n'abagabo bo guhamya dutangire i Yudaya, i Yerusalemu, kugera ku mpera y'isi. Kandi umwanditsi aravuga ngo dushozwa byose na Kristo uduhereza imbaraga. Rero Umwuka Wera afite umumaro munini cyane ku buzima bwa Kristo. Niwe utuyobora, niwe udufasha, Bibiliya babona umufasha.
kandi umwuka wera niwe utumenyekanisha ku Mana. Umwuka wera ni uduha ubushobozi bwo kubasha gutsinda na ya myambi y'umwanzi Satani. Umwuka wera atuma kenshi tuba mu bihe byo gusenga no kumva Imana cyane no kuba mu bushobozi bwawe. Umwuka wera adushoboza kumva ubushake bw'Imana. Umwuka wera adushoboza ndetse no kuba no mu bibazo no kuzihanganira kugira ngo dukomeze kuba imbere y'Imana tudasinzwe n'uburiganya bwa Satani. Haleluya. Bafandimwe ndagira ngo muzukuri ibyo ni bice bibiri narivuze bikomeye nabyo bigize umuntu kandi tugomba guha agaciro ndetse tugomba gutindaho cyane kugira ngo dukomeze turabye duhibaze ko mubizi biravuga ngo igihe kirageze kandi kirasohoye ngo basenga data bamusengera mu kuri no mu mwuka kandi ngo ngabo nibo data ashaka. Rero reka nongere basabe tube mu byiza byo gusenga twongere twumvira umwuka wera yongere kandi atuyobore yongere kandi adufashe kugira ngo azatugeze mu bwami bw'Imana. Hanyuma igice cya gatatu narevuze arico ngiye gutindaho cyane bukeya niho narevuze ngo natwasomye muri Zaburi. Bibiliya yavuze ngo Uwiteka niwo mwungere wanje sizakena. Iri ni sejo rya Dawidi rikomeye. Nta muntu ushobora gukena afite umwungeri kandi umwungeri wacu ni Yesu Kristo. Bibiliya ivuga ngo Yesu Imana yamudutanze ngo izabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose. Nta bukene. Abizeye mwami Yesu bakabana nawe bagakurana nawe ntabwo ari abakene. Hanyuma aravuga ngo andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Yesu Kristo aza turyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Mu bihe by'amasezerano, mu bihe byo kumva Imana, ahantu hataramaza asuma. Imana ikatujana ahantu twumva Imana mu buryo bwiza butuje. Hanyuma kuri gatatu havuze ngo asubiza intege mu bugingo. Haleluya. Bavandimwe murabizi ko cyane hari imigani bagenda baca bavuga ngo akuzuye umutima gasesekera ku munwa. Murazi ko ibintu byinshi bigenda bica intege ubugingo ni ibintu byinshi baza guhera inyuma ku mubiri hanyuma bikagenda biafectinga imbaraga z'umwuka wera ndetse n'ubugingo. Kandi rero mu bugingo ari ahantu hakomeye. Ndabizi cyane muri no minsi ko abantu benshi kubera ibihe twagiye tubiramo bikomeye by'intambara z'abadayimoni ndetse na Satani ndetse n'ibihe by'indwara n'ibyorezo n'ibindi bizima by'ubukene ubuzima bw'imibereho mibi byagiye biafectinga ubuzima bwo mu mwuka bigatuma ubugingo abantu bagenda bacika intege. Rero Bibiliya yavuze ngo Dawidi aravuga ngo Uwiteka asubiza intege mu bugingo bwanje. Ndagira ngo basabe bera data muri mugoroba kugira ngo twongere tubwire Imana ngo idusubize intege mu bugingo. Birashoboka ko hari ahantu bacitse intege mu rugendo rwo kuja mu ijuru. Benshi bahuye n'imyambi ya Puroni, hari abandi bahuye n'ibihe bikomeye, abandi bahuye n'ubuzima bw'intambara bituma mu bugingo hagenda hatendebukirwa, hananirwa, hasubira inyuma, hacika intege. Birashoboka wenda hari ibintu wahuye nabyo mu bugingo bwawe birakwangiriza. Ndagira ngo muri uyu mugoroba nongere basabe mu izina rya Yesu Kristo muri abateraniro ya na gatatu n'ubundi tuza gusenga kugira ngo twongere dusengane nawe tubwire Imana ngo Mana usubire kandi ungarurire imbaraga, unsubize ibyishimo, unsubize ibyiringiro, unsubize kwizera, unsubize ibihe byiza mu bugingo kugira ngo tubashe gukorera Imana mu buryo bukwiriye. Ko biravuga ngo ubugingo ko icyaha nibwo buzapfa. Kandi murabizi ko cyane Imana ituye mu bugingo ari mu turebero. Abantu bafashe igihe kinini cyane cyo kwita ku bintu bitandukanye bijanye n'umubiri, bijanye n'iterambere, bijanye n'ibindi bintu bitandukanye, ariko abantu bakibagirwa kwita cyangwa se gusaba Imana ngo bashoboze kugira ngo ibasubize imbaraga mu bugingo. Haleluya. Dawidi rero amaze gusenga isengesho arabanga Uwiteka we, harayanditse arabanga Uwiteka ngo warandondoye uramenya, ngo uzi imyicarire yanjye, uzi imihagurukire yanjye, uzi imivugire yanjye,
ngo habe n'ijambo ngo ritarava mu kanwa, ritaragwa hasi, taravuga ngo wamaze kurimenya. Aravuga ngo se nahongira amaso yawe hehe. Ndagira ngo bene data bavandimwe muri uyu mugoroba banyetorero ndetse na bene data dukurikirana hirya no hino ku isi kugira ngo tuze kubwira Imana mu isengesho, tubwire Imana ngo Mana usubize intege mu bugingo. Hari byadukomerekeje uno mwaka birashoboka, hari byadukomerekeje wenda muri kuno kwezi birashoboka, muri kino cyumweru wenda hari imbaraga huye nazo wenda zirwanya ubugingo bwumva Imana, birashoboka wenda ko hari ibindi bintu wowe nabyo mu bihe byatambutse bituma mu bugingo bacika intege. Tubwire Imana mu isengesho ngo Mana udusubize imbaraga, udusubize inkomezi, udusubize ibyiringiro, udusubize ibihe byiza mu bugingo. Kandi ubugingo nibwo buzabumva Imana, kandi ubugingo nibwo buzabona Imana. Haleluya. Reba bavandimwe, ndagira ngo muzukuri ku murongo wa 4 havuze ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sizatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Inshibo yawe n'inkone yawe nibyo bimpumuriza. Untunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banje. Kuri 6 aravuze ngo nukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyuma iteka ryose, nanje sinzava mu nzu yawe. Bavandimwe, ndagira ngo kubasaba mu by'ukuri tubwire Imana ngo Mana udutunganyirize imeza imbere y'abanzi bacu. Bibiri yavuze ngo antunganyiriza ameza imbere y'abanzi, igikombe cyanje kirasesekara. Dawidi warangiza nawe arahira ku murongo 6 aravuga ngo nukuri nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yose yanje kubaho. Reka tubasabe abari barashitse intege mu bugingo, abari barasubiye inyuma, wende bari baranabivuyemo, hari n'abari kugeza n'ubu nyine batarumva mu hetu n'ukuntu bimeze, batendebukiwe kugira ngo Imana yongere kandi ibashobose. Imana yereze umugisha, Imana bakomeze, Imana bagire neza, kandi Imana ikomeze ibite muri ibihe bikomeye kandi bigoye. Ndabizi ko tuzakomeza gusebana namwe muri ibihe turimo abatuye Nairobi, kuko ngira ngo kuba yimubona hirya no matangazo nabo bacyari mu bizaguma mu rugo, ariko kugira ngo urabizi hirya no hino ni kwisimeze, ariko hamwe n'ibyo bizashira. Kandi twasenga Imana, ndizera ko ari Imana izakora muri no minsi kandi bikarangira. Gusa icyo tubasaba kugira ngo wenda mukurikirane amateraniro, amasengesho, kandi cyane cyane twizera ko Imana izakora. Reka tuze gusenga dushima Imana kandi tubashimira bene data kuko mwakwiriye kubana natwe muri mugoroba. Hamwe n'ibyo birashoboka ko nawe ufite icyifuzo hirya no hino, tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana bagire neza. Waba uri hano muri Kenya, waba uri mu Rwanda, waba uri Tanzania, waba uri mu Burundi, waba uri muri Afrika, cyangwa se wenda mu Buraya, muri Amerika n'ahandi, ufite icyifuzo mu buryo butandukanye, tugiye gusanga tuje imbere y'Imana muri mugoroba nimudukurikirana kugira ngo tubwire Imana ngo Mana usubize intege mu bugingo. Tugiye gusenga Imana ngo Mana ibyakurwanije, ibyateye mu bugingo, ibyaharwanije ngo Imana turinde kandi Imana itugeneza. Mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uri Imana ya Abrahamu, uri Imana ya Isake, uri Imana ya Yakobo, uri Jehova Jire, uri Jehova Nisi, uri Jehova Shalom, uri imbaraga zacu, uri amahoro yacu, uri iziringiro. Ndabizi neza kuko hari icyo bavuganye natwe. Ibihe turimo ni ibihe bikomeye, ibihe bigoye, ni ibihe biteye ubwoba, ariko mu izina rya Yesu Kristo bamwe ku musaraba, ndagira ngo dusengere bene data bari hirya no hino wenda bacitse intege mu bugingo, bahuye na ya myambi ya Satani barwanijwe. Mu izina rya Yesu Kristo bamwe ku musaraba kugira ngo imbaraga z'Imana zibasange aho bari, zibagirire neza, imbaraga z'Imana zibiteho, imbaraga z'Imana zikora imirimo n'ibitangaza. Uri Jehova Jire, uri Jehova Nisi, uri Jehova Shalom. Bibiliya irambwira ngo siko bizaba kuba mutegereza ngo ntawe uzakorwa n'isoni keretse abantu bazava mu masezerano y'Imana nta mpamvu. Reka muri uyu mugoroba abari hirya no hino ku isi ubagirire neza, abacitse intege, abasubiye inyuma, abari barabivuyemo, abarwanijwe, mu izina rya Yesu Kristo bamwe ku musaraba kugira ngo basubiremo ubugingo mu imbaraga z'Imana, zibasubizemo imbaraga mu bugingo bwabo, ubasubizemo ibyiringiro, ubasubizemo amasengesho, ubasubizemo ubusutse. Ndabasabira ibyishimo, ndabasabira inkomezi, ndabasabira kugubwa neza. Mana ya Abrahamu, Imana ya Isake, Imana ya Yakobo, Imana ya Isiraheli, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shalom.
ndasabira bene data bari hirya no hino, ndasabira amatorero, ndasabira abasubiye inyuma ngo ubagire neza, ubiteho kandi ubasange imbaraga z'Umwuka Wera zazo Yesu Kristo bapfuye zongere zikore imirimo n'ibitangaza. Bibirambwira ngo umaze kugera afata Satani ngo umunyagurufunguzo ngo umuhemura ku mugaragaro, ngo umuyivuga hejuru ku musaraba wawe. Iki cyumweru turimo twizihiza Pasaka, twibuka gupfa kwa Yesu no kuzuka kwiwe n'imirimo yakoreye i Getsemani Nyabihanga. Ndagira ngo Mana ugire neza abantu, basubizemo imbaraga, abantu bongere bibuke, abantu bongere bagirirwe neza, kandi ukomeze ubiteho. Uri Imana Abrahamu, uri Imana yacu, uri Jehova Jire, uri Jehova Nisi, uri Jehova Shalom, uri amahoro yacu, uri ibyiringiro byacu, uri Kristo wapfuye akazuka. Gira neza bene data bari hirya no hino, ubasange abatendebukiwe, abacitse intege, abari barabivuyemo, abari barasubiye inyuma, abananiwe, abo umwanzi yananije, mu izina rya Yesu Kristo ndabasaba ngo ubakomeze muri uyu mugoroba, kandi dufatire urugendo kuja mu ijuru. Arabanyembaraga kandi ubashoboza kugira ngo twumve ubushake bwawe n'ico wakoze ku buzima bwacu. Turagushimiye, tugaha icyubahiro, ntabari twebwe ahubwo izina ryawe rishimwe hejuru. Ikindi Mana ndasabira ibyifuzo biri hirya no hino, hari abarwayi ubagire neza mu izina rya Yesu, ubakize imbaraga zazo Yesu Kristo mapfuye. Paulo aravuga ngo izo ngizo natwe ngo nizo zidukoreramo twebwe bagaragu bawe. Ndasengera abarwayi, abari mu bitaro, abari mu mago, abari mu mazu yabo, indwara zananiranye, indwara zihishe, indwara z'abadayimoni, indwara zitagaragara. Imana ya Abrahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, muri mugoroba ukora igitangaza uyigaragaze. Ndasengera abari mu Buraya, ndasengera abari muri Amerika, ndasengera abari muri Afurika, abari muri Kongo, hirya no hino, imbaraga z'Imana zikora muri bitangaza. Muri mugoroba uyigaragaze k'Imana y'ukuri. Abari mu ngendo hirya no hino ndabasengera mu izina rya Yesu Kristo wamwe ku musaraba. Abakora ubucuruzi, abari muri business, abafite amaproje manini, abafite vision yo korera Imana, abantu bose bari hirya no hino bafite batekereza kugira ngo bagurwa bw'Imana, ndabasengera mu Yesu kugira ngo biteho bagire neza kandi basange, kandi izina ryawe rishimwe hejuru. Uri Imana ya Abrahamu, uri Imana ya Isaka, uri Imana ya Yakobo, uri Imana yacu, uri Imana zivuga, uri Imana isubiza, uri Imana zikora. Mwami Yesu, bibirambwira ngo icyo muzahambira mu isi kizaba gihambiriwe. Ndahambira imbaraga z'umwijima z'abadayimoni ziteza abantu inyasi, ziteza abantu indwara, ziteza abantu kugubwa nabi, intonganyi, amacakubiri. Imana yera ugire no muri Kongo ukore ibintu bitangaza, uzana amahoro, uramuka amacakubiri turawusenye, turawusenyuye, tukubise hasi kugira ngo izina ryawe rishimwe hejuru. Imana reka uyu mugoroba utwiteho dusange, kandi ubwiza bwawe bukomeze bugaragare, ntabari twebwe ahubwo izina ryawe rishimwe hejuru. Ni mu izina rya Yesu Mwami wacu, amen. Imana igire neza, Imana biteho kandi bakomeze mu izina rya Yesu Mwami wacu. Murakoze cyane.